Repubulika nitwa Gatera Frank nkaba ndi ufashe kuyobora gahunda y'uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi mwese muteraniye aha, hano hagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro ya Minisitiri w'Uburezi. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo 118 ivuga irahira ry'abagize guverinoma, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakira indahiro ya Bwana Nsengimana Joseph, Minisitiri w'Uburezi. Arigira imbere afate ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ukuboko kw'ibumoso, azamura ukuboko kw'iburyo avuga indahiro. Njyewe Joseph Nsengimana ndahira u Rwanda ku mugaragaro, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Arakoze Minisitiri Nsengimana Joseph, twamusaba agashyira umukono ku ndahiro. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu cyubahiro cyanyu mwageza ku bateraniye aha n'abakurikiranye uyu muhango hirya no hino ijambo mwaduteguriye uyu munsi. Murakoze. Banyacyubahiro, abayobozi b'inzego nkuru mu gihugu cyacu, kugira ngo mbanze mbasuhuze, ariko nagira ngo nshimire kandi Joseph Nsengimana kwirahira amaze kutugezaho. Mu magambo make, kurahira bivuze ko yemeye kandi yiteguye gukorera igihugu cye muri izi nshingano zijyanye n'ibireba uburezi mu gihugu cyacu. Uburezi biri mu bintu by'ibanze dushyira imbere mu iterambere ry'igihugu cyacu, mu iterambere ry'abanyarwanda n'imikoranire y'u Rwanda ndetse n'amahanga. Ibiva mu burezi birafasha, kandi bijyanye n'uburezi ni ibintu tuvoma ari mu gihugu cyacu mu bushobozi bwacu, ariko tuvoma no hanze. Hari bijyanye n'u Rwanda rwacu ubwarwo, hari n'ibijyanye no kumenya isi n'abandi bayituye n'imikoranire, byose bitungana iyo uburezi bugenda neza mu gihugu
bugategura abantu kugira ngo bahangane n'ibibazo bitandukanye by'isi, ariko noneho banashingiraho biyubake mu majyambere n'ibindi. Uburezi bwacu rero bumaze gutera intambwe mu busanzwe, ariko ntabwo burageraho twifuza cyangwa se bushimishije bitewe n'ibyo tubona hirya no hino. Inshingano rero Nsengimana amaze kurahirira, nagira ngo mumenyeshe ko ntabwo ari inshingano izakureba wenyine, ni inshingano ikutureba twese, igihugu n'abandi bayobozi mu zindi nzego. Tugomba gufatanya kugira ngo uburezi bwacu bushingirwaho na byinshi bushobora gukomeza gutera imbere. Aho tugeze ni heza, ntabwo twasubira inyuma, ahubwo duhera aho ngaho bimeze neza, tukifuza ko byatera imbere kurusha. Ubwo niyo inshingano ufite, nibwo buremere bwayo, ngira ngo kandi urabwumva. Ariko nk'uko nabivuze, tuzafatanya twuzuza inshingano tugomba kuzuza. Bireba urubyiruko, bireba abakuru n'abato, bireba amajyambere y'igihugu muri rusange. Ntabwo byoroshye rero, ariko birashoboka, nk'uko n'ahandi hose bishoboka, cyangwa na hano byashobotse. Urebye aho tuvuye n'aho tugeze, birashoboka gukomeza gutera imbere. Turakwifuriza akazi keza muri izo nshingano. Nagira ngo rero mbashimire abayobozi bandi mwese muri hano, hanyuma dukomeza twubake dushingira ku burezi cyangwa se n'izindi nshingano abandi hirya no hino bagiye barahirira. Murakoze. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.